kumva nkubwire madam ngeza amahirwe no kumpamagaye kubwi icyo kibazo njye ubwanjye nari ndariye kusasa kukwiyama kuri kara gakobwa kawe umukobwa arampombya mu bantu bampombereza business asa ku mwanya wa mbere arahatirimuka yamara kuva nka buri paki y'umugati ejo yagaruka nka buri paki ya biscuit urumva niba ntekeza ko urugo rwanyu sinduzi bihagije ntekeza ko mukora niba mudashoboye guhaga barye bahage ntumwange kose iki Buriya nagiye mpihanganira kenshi ariko hari igihe uzandakaza ikibyimbye kikameneka uzameneka iki nicyo nshaka kumenya icyambere wowe mbonuza aba nka wa muntu utazi ikiba icyo ari kurwana nacyo umve ntangiye kuzana mu bana wowe none kuki unzanira amacakwiri mu bana wowe nta nisonereka Umuntu se wanzani y'umwana. Kuki wundi mpungisha umwana wanjye? Namujyanye atari ukubera wowe. Ntasoni. Mfata umuhungu wanjye aze atangire nawe yumve ukuntu ubuse uwo mwana azakura ari umugabo yazakura ari imbwa. Hari ubundi uzi ko abantu benshi bavuga ko wampinjaritse uretse ko ari uko mba nakwihoreye. Wagize amahirwe ushaka umugabo w'inyangamugayo. Yewe. Utarabura bagira ngo barabonye. Yes, aho. Ngo ariko bura nibyo mbona noneho uzancake kugira ngo bereke kuri muzima sibyo byuko utarozwe ariko urabizi ko ndi mfura nta mpamvu yo kurwana nawe ahubwo ibyo uri kurwana nabyo ibyo bizajya bikurwanya bivuze iki rero sinazamye umuhungu wanjye muri uyu muriro hanyuma ikindi umukobwa wanjye akeneye uburere bw'ababyeyi njyewe naramubyaye ariko wowe utariho warererwa uzabaza umwana wanjye ntago ari kirara nkuriya mwana wa uzarebe mutoni umwana warezwe kandi isuku igira isoko hanyuma rongo amaguka iruhande ntago tuhansa ngo ariko ubundi ni njye mugabo cyane we mugabo muri urugo wahagurutse ukamva iruhande ngo si wambaye ikintu n'indi ubona ni unushaka kuzagira umugabo ubwo umugore niba ari cyo bahise ubundi niba ari kuvuga ngo narakuroze ashaka kwinshi ako sese ubundi uriya muhungu ntibitebye inzu uko yitwa se wa undi mama yari ari kuvuga ejo bundi ngo niba ngo mukundana ibintu byinshi sha mutinde kubeshya ngiye ngo n'uriya muhungu w'umwana I'm going to go to the house. Nene baze mama wabimenye ko nabibwiye papa. Ah kwica. Mama nti ukate. Usura mu ngwa akareka kuguteza mama. Ubwo komeza kugenda bikubwira bikwereka aguteza abantu ni nako mama akomeza kubigira inamba. So muto urebye muri uru rugo ubona ikintu mfana mama wari mugisha. Hari ikintu na kimwe nari nakora ngo abone ko ari kizima. Mugisha ararengana n'ubundi nagiranye ibibazo na mama wanjye Mugisha tutaramenya garurira vuba sesha garurira vuba rero sibyo bikere papa ese ko muba mutafunze nuko twicaye nyine ku rugi twumvaga umuntu uzatumureba ufite byanjye Yuko arimo se? Iyo naryamye. Sasa nagatebe hano twicare tuganire. Ariko narabwiye ngo mu gihe muri hano uko byagenda kose ujye mu gifunga. Uko twakira aha turi kuganira nyine.
Ni muzima se ko yaryamye ku manywa noneho. Muzima ko nabaryamye. Tacho. Kane twiganirire. Merci. No kazi bambye ngo nire nigize nk'umusore. Aho se gutashye kare. Kwa kuno umuntu aba yananiwe ashaka no kuruhuka. Muto bimeze bite? Bimeze neza nta kibazo. Si. Uganira na mukuru wawe. Ntabere kongera inama. Si icyo kimotari gihindisha muto nta kimwe ngo kingarurire kigende. Yajyanye akareka gukomeza ubwo aragira ngo ayihindishe. Reka mubwire. Oya, nta nubwo yangaruriye. Umva shaka muta. Mutumbabarira ibyo bintu bimiri ibaze papa amenye ibyo bintu noneho yakumva n'umubwira ibya mugisha ariko basi umubwire bya rase mudari aba yari yigeze angarurije kandi ntabwo uzi abanyamitwe bo hanyuma isi ndashaka ko tuganira nawe sibyo muto murabona maze iminsi nza nkasanga hano mu rugo hari intambara asanga muri gutungana na nyoko umwe nkumva arabishyira kuri isimbi ubundi nkumva sinzi uko bimeze rero hato bitazagaragara ko ndi umubyeyi gito ukavuga ko ntigeze mbitaho ubundi ikibazo mugira mu buzima ni ikihe hari ikibazo mujya mugira ntimumbwire ibyo kurya birashira ntimumbwire hari ubabuze umwambaro hari ubabuze urukweto kuki muhora mushyamiranye na nyoko nta kibazo gihari hanyuma intambara usanga hano buri gihe ziba ziva kuki kwambwira ko mutamwumvira mutamwubaha mumusuzugura murazerera yewe mu ishuri ngo sinzi uko mwiga hanyuma ibirego cyane bikaza bigwa kuri wowe mva bimeze bite se bimeze neza kazi karagenze neza uyu munsi nta kindi kintu kiburamo se ngo tujye kongera kurangwa ntacyo ariko tuzarangwa mu kiriya cyumwe ugezeyo se wabyawe nawe mukobwa wawe biraho biraho nakundi ndimo ndabyanganira uriya mugore ya mbere nabi uramwe n'umukobwa ariko hamwe no gusenga nyine ariko se ubundi mugi ko mpora nkwinginga uriya mukobwa wamuretse kuko aya aje uvuze iryo jambo nuko mba numva n'imbere sinyica buriya rero reka nkubwire ukuntu abana bo muri iyi minsi mutajya mwumva ubundi baca umugani mu kinyarwanda ngo iso nta kwanga kwita nabi ariko wowe iso yakwise neza wewe yakwise mugisha rero mugisha ufite amahirwe menshi ufite imigisha myinshi byonyine kuba ndi umukoresha wawe ni ukuri mabuja uri umubyeyi subiza ndakubaha nanjye mbese hari ikintu na kimwe ntagukorera sinkongeza buri gihe uko ubyifuje kandi nkanaguhereza ibyo ukeneye utabinsabye nimba ari umumabuja nabonye ku isi ni wowe ni ukuri dore nk'ubu ngubu mfite gahunda yo kugusubiza mu ishuri ukagenda ukiga kaminuza urumva kuko wambereye umukozi mwiza ariko noneho aho bigeze nta nubwo ngiye ndimo kugufata nk'umukozi wanjye wamaze kuba nk'inshuti yanjye wamaze kuba nk'umuvandimwe kandi unitwaye neza na ruriya ruganda naruguha rega ngiye nkufata nk'inshuti nayo mfata nk'umubyeyi wambereye umubyeyi umva nkwiyame ngiye ntabwo ndi umubyeyi wari wabona muri inzu yanjye hari umwana usohokamo mu gihe tumaranye wari wabona ntwise ngewe nigize mbyara ntacyo nanjye gufata nka mabuja rero uzajye witwara neza ni ukuri mbese nongere nkubaze haje umuntu akakubwira ati ndagukunda uriya mukobwa umureke ntabwo wamureka ni uko ntawe uzigera aza n'undi ntabwo byakunda aramutse abaye ni ibintu bibiri urambwira yego cyangwa oya oya ntabwo wamwemera ntabwo byashoboka ndamukunda mabuja ndamukunda pe noneho reba noneho mu isi naniga kaminuza
twabana neza mu mahoro ramwana n'umunyamugisha ubwo nawe. Umva rero kubera igicucu naho ngaho. Kuki udatekereza ejo hazaza? Nese uriya mwana guha iki? Uriya mwana afite iki se kuye ujye kuruha nawe ubwawe uri indushyi? Ajya kukurushya kandi nziga neza. Uziga nyine kugira ngo witeze imbere. None se uriya mwana nurumva numara kwiteza imbere utazajya kumuvunikira. Nzamuteza imbere nawe kuko nawe nyine uzaba umuvunikiye nibyo ndimo kukubwira. Urajya kwikorera imiruho y'isi uyiruhiriza iki? Ntabwo byakunda pe. Okay, kano kanya nta nubwo wanabyumva. Ariko genda wicara ubitekerezeho. Ngiye n'ukuri mu gihe maranye nawe na experience y'isi maze kubona. Ntabwo uri umwana muberanye. Nta nubwo ari we w'ejo hazaza hawe. Genda wicara ubitekerezeho uzamereza igisubizo. Nanjye utekereza kano ko kujya ku ishuri. Kano kuri wambereye umubyeyi mwiza. Ngaho genda ujye mu kazi. Urakoze turi umunsi mwiza nanjye kandi kwitonze mu kazi. Sawa. Sindimo kuruhira ubusa umwana w'umusore ko mbona atanyitaho maze kumutakazaho ibintu byinshi ako nacyo gushaka ni ugushobora nzakomeza mpatirize ikinani ifaranga urajugunye karero mumbwire irahe ni kimwabuze muri uru rugo gituma mora mushyamiranye na mama wanyu cyangwa niki gituma mumusuzugura ko mubika imitwezi nibyo nabasabye ko nabasabye kunsobanura niba hari ikibazo mujye mugirana na mama wanyu ngo tugishakire umuti papa karame nyine se ntabwo twabana nyine mba nazi bana zitakomana amahembe ariko niba ari n'ibibazo bihari tuba twagerageje kubikosora ariko mama nyine ntabwo atwumva ariko nta kindi kibazo nyine kidasanzwe kibaho twavuga ngo ni ibintu byanze gukemuka nazi bana zidakomana nyine papa haba ni utuntu duto duto tuba twabaye hanyuma mama akabigira ibintu birebire twanamusaba imbabazi nabyo utwo duto rero mu mvungureho nanjye duto ni uduki niba ari urukweto mu musaba adafite ubushobozi menye ko nanjye ngomba kongera bwa bushobozi kugira ngo urukweto ruboneke nabeshye se niba hari ibyo mu musaba nawe atabifite hari igihe wenda namwe mu musaba icyo atari bubone bigatuma mora mushyamiranye kandi sinshaka intonganya mu rugo rwanjye muri abakobwa mugomba kwiyitaho mukamenyana mama wanyu kandi mwibuke ko uko umuntu agenda asaza niko agenda ahindura imico we rero ababarebera nk'umubyeyi siko bimeze karoro mumbwire muri utwo duke nanjye kuko niba hari ikintu narambiwe ni ugutaha buri munsi nkasanga murimo muratungana muri uru rugo bahambye umusazi mbimenye se ntabwo nyine mama uko duheruka gushwana ni uko yashakaga yuko yashakaga ko simba akora imirimo wenyine ni ukubera iki se nyine yashakaga yuko asigara amesa najye ku ishuri mama wanyu niyo mpamvu nyine dushwana nkamubwira nimufashe akanga kubyemera niyo mpamvu mama wanyu akaba ari wowe uvuga ngo simbi nasigara amesa wowe ujye ku ishuri ubwo nimutangiye kumuheshyera kubera ko adahari ariko nta kibazo nzajya mbikora mpfa gukora iki mbese hanyuma se ishuri reka uzi amafaranga ntanga mama wanyu hari ikimba ntumva ubwo mubyukije mwabisubiramo papa abashaka yuko yesimba akora imirimo
kubera iki satote zisimbe agashaka yuko yoze ibyombo hari kugumfura nyina hengera igihe ananiwe igihe akeneye kuruhuka akaba aribwo amubwira ngakora imirimo nago bisimba bashaka ko mbikubwira kugira ngo mama n'ubundi ataza kumubwira nabi n'ubundi nuramuka uvuye angarongera mubwire nabi basi nyine urebe ubundi buryo ubisolvingamo ariko utamudutera kuko yadutuka bivuze ngo bira byose mama wanyu abanyereka ko abitayeho abambeshye hanyuma se kuri akagoryo kuki utabimbwiye wabuze nari mu wamfata ngo mbwire ikibazo ufite ngaho ngusanze mu mvura ngaho ngusanze uri gutitira nakubaza niba urwaye ukambwira kuri muzima ukajya mu bitaro mu buryo butunguranye kuki wowe utabimbwira ngo nta soni bigutera So, sounds on so Zabucho. You so than is Tavira puts me again. Native. But nature is a dish. For Gazoko to teach you as a dish, you know, not teach you as an old yoga room. Don't go to teach you as an Avashakova group. No cocoa corridor of Benevjakuna. Hari jojo. Andubone nyikoresha uzavuga ngo ngwamugore uri kwizamara ngo gukoresha ibintu mu rugo n'ibyanjye. None se bizabikureba nyine. None se urabona idahore yangiza. Fagitire ugiyishura harya. Kebe tavuga nabyo ngo turabitura. Ako kibura igihe ubushaka impamvu. Kuba nihagarariye hano. Ndimo ndatekereza ibyahazaza bigutwaye iki ku buryo waza umbwira iby'amarubine n'ibiki n'ibyahe ibyankotse iby'amikara mbese ndi nyirabatara impamvu birenze ukwemera ese buri hari nk'amakuru ushaka kumenya ikintu iyo ubwo bamakuru bakubwira byinshi cyangwa bakakubwira bikeya abaguhe nusa ibintu ari biro bibiri cyangwa bakaguha ibiro bitanu ibintu ari nusa bajye ubasa nyirabyo ko nta makuru nkeneye kumenya kuko hari icyo ngukeneye mba narakikubajije sinzi rero izindi mpamvu ufite akwa mugabo ushaka ko twubaka cyangwa uretse ko kumbwira ngo nimve mu rugo bitapfa kukorohera muri iyi minsi nta mugore ucyahukana ubundi hahukana umugabo ntuzabibona niba ushaka ngo utegereje ko mama mutoni nzava mu rugo ntabwo nzava mu rugo sabwo ntabwo ntabwo utagira ngo ipfuze ushaka kugenda ariko amahitamo na yawe ariko ibintu byo kuza ushakira amakuru aho atari harya ubundi waje sanga naje sanga so wanyumvise kuva sangaye ko muragororokerwa we ako baroga nabi pe sha ewe njye nkwihorera wanyumvise kuva gihe ki wowe kuva waza naje ryari nyine use ariko ubundi mwazashatse n'amaso akaba mu bitugu byanyu ibyo mwavugaga byose nabyumvise njye nabande abakobwa bawe nako n'umukobwa wawe nawe bijya bigutera urwikekwe urwikekwe none se kuki wumva ko ari amakuru naje mbashakaho si abana banjye ndetse kuki utayanshakaho none se nari kugushaka yari ari amakuru yawe nari nkeneye kuza nkaganira n'abana banjye bakanyibwirira yuko hari aho ku ishuri bumva bageze bari kwiga neza
bashaka ko mbashakira umwarimu uzajya ubigisha igifaransa bitewe n'uko bari muri viziyo. Ibyo ni ikibazo, ibyo ngomba kukugisha inama. Bakakubwira ko bari muri viziyo, umwana nibyariye cyane cyambanye ikigoryi kinteranya. Iyo niyo viziyo, nicyo gifaransa biga. Baguteranya iki se? Kuba bambwiye yuko icyongereza bacyumva neza, bashaka kwiga n'igifaransa, bakamenya n'igiswayire, bakamenya n'iringara. Icyo kintu cyaguteye impungenge. Ese nagushaka ko abana bawe ubundi batera imberera? Kuba naje nkicara nkaganira n'abana banjye bambwira ibyifuzo byabo, uko bumva bashaka hazaza habo, tukabiganiraho, byaguteye impungenge? Urekera, ndakwinginze, rekera aho ngaho. Reka kukungira injajwa, buri kimwe nta. Ahubwo uri injajwa mbi, injajwa y'umukecuru ndetse.